Madame Caritas. Haba ndinkora mutima ya APRFC. Banyita Christina. Nkabandi nkihora mutima. Jyewe uwundi ntuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubwo rero maze kumenya ko ikipe izabiri hano, urumva ko nateze indege ngo bagomba kunsanga hano. Narabikurikiranye byose kuko mpora ku rubuga rw'inkora mutima, mbese mba mpari nuko mba ntahageze, ariko uyu munsi navuze ngo sinciko. Ntabwo abenshi mbazi nibyo, ariko icyo mbitezeho nka APRFC ni intsinzi, kandi nzi ko kino gikombe kitiriwe perezida wacu kigomba gutaha iwacu. Icyo nababwira ni uko urabona ingendo ziba ari uguturuka kure n'ibindi, ariko ndagira ngo aho bari bajye ku matelefoni, ku mateleviziyo, social media, mbese bafane n'aho bari, kuko inkoramutima duhora dufanira no ku mutima. Ya kandi n'amasengesho menshi tugiye ko ari bwo ikipe iri gufata ishami kire kuvuga no kuvuga ko ikipe ya APR intego nyirizina ibajyanye muri kimwe n'igikombe. Murakoze. Inyuma y'ibyumweru hafi bitatu mu myitozo, iyi competition izadufasha muri pre-season yacu turimo. Ahanini pre-season dufitemo abakinnyi batamenyeranye, dufite bashya, dufite abo twari dusanganywe. Ni pre-season ariko itatubuza kugira intego yo kuba twashakisha uko twatwara n'igikombe byashoboka. Ibyo ni akazi k'umutoza rero, kubalansinga gukora pre-season no kuba twatangira gutwara igikombe. Umuntu yumvishije wenda uburyo mubivuze, umuntu ashaka kumva ko wenda mwabyoroheje, mwaregeje cyane ko mukoresheje ijambo ngo pre-season, ariko tuzi ko CECAFA ni kimwe mu bikombe bikomeye hano muri aka karere. Abantu bashaka kugira impungenge cyangwa izo mpungenge ku bafana ba APR ntibazigire n'ubundi intego n'igikombe. Niyo ntego kuba ari competition ikomeye, irakomeye, ariko hari n'abayisibye gukomera kwayo nabyo n'ibindi, ariko izina ubwayo rifite rikwereka agaciro tugomba kuba twabiha ku giti cyacu. Niyo mpamvu tugomba guhora tubyitabira kuba cyitwa CECAFA Kagame Cup. Ubwayo iryo zina rirahagije kuba twareba icyo duhatanira gishoboka cyose tudefanda iryo zina, kuko umupira n'umupira turabivanga byose tubitegure, kuko byanze bikunde nta handi hantu tuzakinishiriza abakinnyi basha urabakinishiriza. So iyo pre-season rero ni akazi k'umutoza kureba ko balancing team umenyeranye n'abasha, ariko ntabwo tugiye kujya gutsindwa, nta gahunda yabitswe na FTP. Ubwo niwe agomba kubalansinga akareba ko ekipe ihagarara nka ekipe, izina rya APR riba nka APR, abafana bose bafite byinshi badutezeho babe bakwishima. Numva ahanini nibyo, nibyo twaganiriye, nibyo twamweretse yuko tutakwitwaza pre-season nubwo nayo irimo. Ni challenge, abantu bamaze ibyumweru bitatu batangiye entraînement, ufite match buri minsi ibiri, match enye eshatu muri pool, muri groupe turimo. So urumva ko byanze bikunze, ugomba kurotating abakinnyi kuko ntago Kagame Cup iri butangire kuri uyu munsi ari mu gihugu cya Tanzania, by'umwihariko ku ikipe ya APR ihagarariye u Rwanda. Niyo tugiye gutindaho, niyo tugiye gushyiraho akitso no kugarukaho cyane. Iya APR rero iri muri iri rushanwa, ariko CECAFA agafaranga baragashaka. Sikiri rushanwa mu izina ryaryo bagashyiramo abaterankunga babiri, bumva uburyo bayahiga, baragiye baryita ngo ni Dapot Kagame Cup. Ntabwo ndi kipe yuzuza abaterankunga ku myenda. CECAFA bagize ku ruhande ngo ni Dapot Kagame Cup 2024. Dapot ni ibyambu bya Tanzania. Ni Dar es Salaam port, ibintu nk'ibyo. Iyo bareba ukuntu babyandikaho se wenda, kora nawe ntabyitayeho. Izina bararihinduye wa muntu. Ubu ni nde ugukoze se? Ni umuganga wa Singida. Urashaka gutwara umukinnyi ikipe runaka. Yakukorera iki utagiyeyo? Ni babi cyane. Foto yanjye iba iri ahantu hose. Akakoherereza ibitega bikakujwigiriza cyangwa ihembe rikagucoma.
baraguhiga se barakureka. Ubwo rero ni yo dapoti rwose Sekafa. Tugiye muri Sekafa ngira ngo ntuza Bishop nadusirebere video ya APR ejo ihaguruka yerekeza ku kibuga cy'indege rwose. Urabibona abamenyereza bayo ndetse turumva n'abafana icyo batangaje ndetse na chairman w'ikipe ya APR. Arabafana bahuriye bavuye muri Leta Zunze z'Amerika. Bahuriye Dar es Salaam. Ahubwo nabonye hari abamama bayakiri. Nyine bari abavuye muri Leta Zunze z'Amerika kera baratwara fananaga. Ni inkoramutima za pe. Baba muri inkoramutima. Nari nzi ko baba Tanzania. Oya, bari baba muri Amerika. Kera mwarafananaga. Twahuriraga ku kibuga nyine n'umunyumwe. Kera wisigaga irangi. Mva sha. Hakuri igisambo koko. None si igisambo ugihahira hose. Ubirangi wararyisize. Ari irangi nigeze nisiga. Wigeze werekeza pe mu ntara muri bisi z'abafana. Nahoragamo. Ako se baje kukwirukana gute ariko abantu barasika koko ibintu. Wena kugiye ngikipe. Banyirukana yewe. Arase baranze n'abayije muri jomu. Nzaza aragira ati bakwimana karimo kishoronge ibyihuza. Abantu baba muri APR b'iki gihe bayize. Urumva uretse Eric Nazinda. Ase bajuma ntibaza. Akaza Juma sora cyamubona mu muyobozi. Azagakega. Ayibera ku ruhande. Ari karimo. Urumva rimo arimo. Ariko uzamureye tubatwiganirira. Ese wowe kuki batagushyiramo? Urumva? Gihe Juma tuhuye tuhare tubatwiganirira. Koze uko bashatse hana gushinga kanaka kuko ati ni wowe uzajya wakira barambye turubamenya mbere avuga bati turakugira umugide ukaburi kumwe bana ngakure miri karinda ajya yakira abantu mire nyine no kuvuga bati mutangazaji uzajya tuguma umushoferi ujya kwakira umukinyi ku kibuga kinini buri undi uyindi Nerike na Zinda buriya cyangwa se ndanda urumva ayibamo abikurikirane abitwa ba Oya mutangazaje ikibyo by'imirimo n'ibimuhangayikije. Ufite akazi n'icyo kiza yewe ikipe. Ibyo by'imirimo hari igihe babiguha byagusabye. Uteranya, guteranya, kwiruka, uzajya uryoha mu yaka. Urekana gukunda ikipe kurusha abandi. Ukajya urira wiriza. Oya muri akenshi niko bigenda. Muravuga ngo kandi imipira uba warabonye. Hari imipira uba warabonye ukavuga ati aha ngaha twadukwiriye gutsinda. Hari umuntu wibazaga ati ni gute iki gisambo kiba polisi gikiba reyo gikiba pere kikiba. Nayo aja no mbakare kwese namundi muntu sese kama kantu kwa kabazo rekata ari kwari complete ari kwa umva ndangazaji azizo bito bakerere hirya oya nari ibintu cyakora nje naravuze nti ese ibikunda hajya hapere ntabwo ugiye umunyamakuru oya yibikunda none dari ijya kugana n'abantu ugasanga nibintu barimo ntibaramenya ibyo ari cyo cyo apeli igira ibyayo uzi ko n'umuntu ukora ikigano cyitwa apeli time ahantu runaka adashobora kujya ni kipe batamuzi oya nibanamuza aho ntabwo bamuzi urumva kandi ukumva ikiganiro ngo kirabitirwa kandi batari ndabatagira ntabwo ugiye ntazakorera ibintu urumva ikibazo kiri muri ape nakubwiraga ihuri hindagurika abantu bajemo bashyashya baraza bakigira ibitangaza sibyo abaryongoze n'abakaza bakabayobora nuko abashaje namwe mufite intege nke mwarashaje nyine mutagize none se Leonida ubu abantu bazajya bajya guhanganiye ku bintu bakunda sibyo wumve ngo umuntu aterana n'undi ngumi oya ahubwo urabareka iyo kiza wakwibera nk'umureyo anugeze oya none se ikintu utakunze uri umwana urajya gushaka ukuze reka ni nk'abyamwe n'ujya uririmba umuntu ngo bareyo ko baririmba ngo ukunda reyo nayo ikagukunda sibyo kwabareyo se kwabareyo bayizaho abayizamo nyine nabo uzabarebe ko ibyo bintu ubona bizaguhira urumva kuko nakubwiye ngo reyo ni dasa niba mu kanya ubutugiye Rwanda kuri Sekafa mvuga amafinali APR yagiye ikina nkuzana n'amafoto nganira ku bakinnyi bikumarira iki se ibyo ni n'abantu basubira amateka abantu bicaye mu rugo iwabo babasaza njye mugiriye n'inama wanabyihurira kuko abantu babasaza bakunda ikipe yavuniye urumva kuko nk'ubu ngubu Leonidas ari igihe ushobora gusanga nk'umuyobozi wa federasiyo ya atletizimu uramuzi umuyobozi wa federasiyo ya atletizimu Ramuweri niba ari Ramuweri uzi ko yabaye trezori wa APR hafi imyaka irindwi nuko nyine nu nyine urumva umwana musema kwera fande yakwigendera leti urumva musema kwera yabaye team manager wa APR urumva guhera 96 umwana we umva yaramuherekezaga uwo mwana iyo atabyiza akareba papa amafoto afite mu rugo hari iyo umubwiye APR nyine hari ikintu nyine kimukora ku mutima ejo akavuga ati kashaka ubuzima nanjye nzayiyobore iyo ni APR nyine we ya n'ikipe zose abazungu zabirebe abazungu ya shaka uburyo nawe yayo ujya uyaryaho Faustin abazungu zabirebe uzareba abazungu
iyo umwana yakuze akunda cyakintu na papa wenda akaba yaragikiniye nka kuri papa wa uyu mwataka wa Manchester City aya wikwifashisha singo baranabazungu iwabo aba batugira twubake oya tuzagira twubake ikintu oya reka twigisha abantu umuco mu bariya bani wabo baba barabasevinge bariya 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 iwabo oya bashobora nokugira ikintu umuco mu pira umuco mu pira oya n'umuco mu pira n'umuco mu pira n'umuco mu pira n'igihugu gishobora rimwe be nuriya we n'igihugu gishobora kugira ikindi kigenera kitari cyo cyane rwose bitewe n'iryo mutangaza oya ni mubivuga ushaka icyo ukora ushaka icyo ukora nakuse murashakira icyo akazi mwega murasabira ariko rero ngiye ndagashaka kwa iki mutabivuga ngiye nagiye kwasabayo ariko rero mutangaza agi nimbe ahubwo aperi ni we ni n'agaraperi we nta kibazo none se gitwara abanyamakuru akazi kabo ariko singe nakugiye kumwe urashaka iki Faustin ikipe mujye muyihorera naye twayihibikaniye yaramufunze ahubwo Denis kwita yaramufunze urangana ngenze nakugiye nishanike mafutisi nashime ni mama yesi nijandike mafuti ryo kugira ibyaye tobireke ushobora gukora umurimo ukora neza yihorere oya nakubwiye ngo tujewe ndimo ndakubwira wikuyakira gutyo ngo wihebe wumve ko byarangiye hari igihe yagira gukikongera kugira igiye gusoka igiye gusoka inshuro nyinshi mwiko iki mushaka ubusambo bwo gusoka cyane umunyamakuru w'umurebyo itware ni yariyo yose uraho wiceye mutangaza akazi kayo wishisemo uwitunze igimuhe igimusingiza ariko wikuyakira gutyo wikuyakira gutyo wowe nakubeje niba mukura hari je tujyana tujya vuga ariko utagenda kuvuga ariko uravuga wabanje kanekana igitekerezo cyanjye uje tuvuga ngaha tukabwira ati Aburahamu wamukura yavunikiye mukura agera hayitegera indege igera imukenesha oya ariko icyubahiro mukura akabaye imuha sibyo nicye akaba imuha umupira rero tosha wakabaye tukabugira umuco nawe apere nabwe gwicubahiro oya niwe ninjye kwijandika nshaka icyo cyubahiro urumva byo byavuga ngo mbyigana nuko nge na neranya kandi jewe si nshaka kugenda neranya ariko turareba byigana winjiremo byigana se umuntu yaradekara yavuga ngo nge ndumureyo sibyo ejo apere wo kamuzana sibyo yaje yarahiye yamanitse ikiganza nka sarupongo namanika ikiganza avuga ati njewe urumva ndahiriye kwinjira muri apeli ariko se oya none ndasi buretse gato banza ubigire babanza babwire nibakajye basese ku muntu oya barahiye ikindi kintu eh arahiye azarahire none ndasi amuyoboke wowe wararahiye twigeze tubibona nyine wenda kubwira nkubwira apeli oya none se abo ngabo baranayize abo bose ubaka ikizamini ukavuga ati mbwira apeli wenda bose bari nibakuze ngira aperi yakanga ibyo bintu birashaje riga mutangaza ibyo bya bisazane ko Kiyovu Sport uyizi ko Kiyovu Sport uyizi ibyo byo guheranwa n'amateka amateka igihugu cyacu kikubwira ko imyaka 33 ubu nago ntago kwe kitwizize imyaka 33 yo kubora inama tukugira neza gufasha inama njya mushaka hari abanyamakuru nta nama yawe nshaka bo mu ngoma iheruka ishize babagaruye barimo baragaruka Harabasha barimo barinjira muri PR none wowe byose ko njewe uzaba nakubwire bati mutangazaje tugira gutya ufate n'utudokima utujyane hara ku kimihururu kimihururu njye kwenda iki cyangwa ujyane utudokima kuri Ferwa Ferwa vangiye n'icyo kuri mu mwanya wanjye kamarade nase tuguhugura mu hamagara yo bataganira ubu nta kantu kwakari mu cyane nyape kiki Uyiherekeza ujyane nayo Sekafa ujyane nayo Simba Day ujyane nayo Anzeruye ujyo nababwira nayo mateka uri kuvuga none uzabwirwa nicara nda kuradi uziko kuva waba utari waherekeza aperi hanze y'igyo none se rekangubaze Faustin naho rusakara muri yo niko Faustin ngaho babikije ariyo ariko makoya hindutse ariye abakeneye kumenya rusakara ngo maya hindutse ariye abakeneye kumenya abakeneye kumenya amateka ya aperi n'ibikorwa byayo bikomeye nibande si nk'abakinyi bayo abandi bakiri batabafana n'abafana nabafana bayikunda bagwaye nka karimo nabafana bayikunda kuko uvuga amateka wone nabafana bayikunda barabikeneye niyo ngiye kwiye kuvugira kuri radio bamushikubiko nabafana bayikunda ariko ibindi byawo bakinyimwe nimwumva amateka ya pele ibindi byawo uziko mutangazaje afite umwe hari ko kugira na mafoto ya pele ibindi byawe urumva oya bakagukira nka ka office ari ibyo ariko se ndubishinzwe nyina wose turi kuyigira nini wena kubwiye ngo hari igihe ya pele ubiye mutangaza apele irakize urabyeye cyangwa se ariko se Cyabasi irakize nakubwiye ngo aba bantu bose bayirimo kandi kantu umurage umurage muri mukwiraga sibyo nawe ari giye uzaza kukibuga bagukubita ikiboko cyangwa se bandese oya abazaba ariho kuko wayiraza umurage mubi oya we batege mise oya none oya ni umujinya cyangwa se uyu munywanyi wacu akaba afite nk'akantu k'umuziro tutazi
uzagenda babaze Ari igihe wajyanye ikunda ariko hari umuntu wibazaga ko ingoma zose z'abayobozi ba perezida ko none se bitize none se nange ndimo ntango manimwe kwe rero ngumera ndemashye ingoma zose ngoma zose zose cyatanye ngumera ndemashye n'abandi bashuti bawe mu mizi yashize baravuga ati twagarutse mu ikipe none niba batagiye Tanzania ati ndabona abantu apere iri kugura nta kigenda imeze bite mutangazaje urabeshyira tangazaje umwana wa mama urabeshyira ufite amakantu k'umuzi yewe nakubwiye ngo ikipe ni yanjye ku mutima nzicara mu rugo ibyanjye mzi urumva ariko ibyo uraga nakubwiye ngo nawe abanyamakuru yatwaye abategeye impamvu bikubwira banze udukofiri yabategeye nakubwiye ko apere ntawe yategeye ahaha egomere muri muri icyo gikari cyawe twigire rero muri APR na singida ku mukino wabo tubikorutira tubikorutira abane navugaga yaguze mu kampakanye tubivaho urumva cyaba abanyamakuru yaguze ubwo tubivaho rero ni das eh umurage ne bari muri abo ngabo bana kuzakaze ku agent urumva umurage uraga uwo mupira nawe ejo nuva ku butegetsi bwa APR Football Club hari igihe uzaza ku kibuga bakuhirike Dari kubwira nutubahisha ikipe ngo nawe ushire sisiteme hariya bo kakuwede ejo nawe uzaba wicaye mu rugo uvuga ngo hari abagabo hari umusaza n'inshuti yanjye wari team manager sinzi akajambo naze mu kakagande kakuwede ubwo ni kakubayeho njyewe ndabikubwira uko uragiye ikipe uzana abantu gutyo nawe ejo abantu umupira burya ni ikintu kigaragara ejo ejo nawe uzakenera kuza ku kibuga uvuga ati iyi match irakomeye ejo bundi arabagiye gusaba invitation basanga invitation zigabanyijwe urumva rero ndababahirika ariko rero njye mfite abanyamakuru babiri bidekaraye bavuga bati twebwe turabapere nako ni batatu Taifa Mutangazaji ariko na Kazungu menya yarabitangaza abo yeza bitangaza na Ruvu Yangabo Ruvu Yangara akareka ni inshuti yanjye byihorere kabaza akasa ntabwo ari uhari ariko rero umuntu ari nabo biba bigaragara nako biranahinda umuntu wabaye umuvugizi wayo se muravuga ngo byihorere byawe rikuze ubwo hari abandi basigaye se ariko abo se abo se hari ijambo bagifite n'undi wari ugiye kubona amakazi ahita adekarara ko ayikunda urumva barakamwimye ahita avuga ati sinkiye kuza akareka yagiye mu ishyamba ryo kuyikasa ariko bari kwibere haje ingoma imwemera rega niwe bantu bibazaho uburyo nta ngoma nimwe yaperera gukunda ingoma ntiwazagiye mutangazaje njyewe ntabwo wazi ahubwo amavubi arengaho harya amavubi cyagiye wagiye Kampala ni ryari amavubi twari 2014 ubwo ni 2013 nabwo yari amavubi ape 2010 twarajyanye 2013 twarajyanye oya mutangaza ngo nagubize nyine ntagubize nyine hehe se bari kwano se sina bari wajyanye Burundi 2013 mutangaza cyo i Burundi si bamanzi nabandi bose abantu bose ntibagiye yo si hirya anga ape yari yagiye gukenera na Vitaro yanegeye indege ndapise mbyibuka igihe ape yatsi 2001 bya hano mu Rwanda sibyo ra i Burundi hagiye ubwo byahaye bingahe nibuka neza ariko ko nibuka ku mahoro biba 2001 ariko atanetse aho bantu bose nitwagiye y'i Burundi buretse cyakoze sinagiye ariko abantu benshi bagiye ari i Burundi bari bari imyenda yari yaguze abantu oya abantu bagiye bagiye cyari nka perezida yari nko kugikira cyari kuri kimwe kuri kimwe abantu bose banga kujya i Burundi Mutangaza Sese yagiye se niba ijyaje yo ifite amafaranga ya mutegeye urabera mutangaza naje ifite amafaranga ya mutegeye komeza numve we kimuzana amashyo komeza numve byihorere tarazaje nakubwire bayingana radio yo ifite amafaranga ya mutegeye oya uwo wayisanzwemo komeza biganire biganire radio ifite amafaranga ya mutegeye oya maze kwiyegeka kuri apere byararangiye yaragutsinsuye wowe nta jambo kigira ubu ni ufitemo ijambo arica gakiza arajya ngo bavuna umuhe yakiyongeza undi ruvu yanga radio rwanda ifite amafaranga ya mutegeye ngo yaravuze ati piramide ubusa apere bitego bitatu kandi ari bitego dukuze ifatiye bisi oya muri abo bose rero reka nkubwire dukuze ifatiye bisi nawe nimukunda nawe ni nkawe nawe ni nkawe yitegeye ku butaka yibikiriza abo mufatire kanicira
Ni nshaka nzagera iyo umupira urangiye uzajye gutereti kandi reka nkwere uzi ko ejo bundi mutangaza ajye na dukuza aribo banyamakuru bagiye mu myitozo ya mbere ya pere ko nta wundi se cyema na gatuba tese mwaje ko tuzi ari igihe tuzaba tumira kereka turayikunda ni yacu ariko reba none nta wundi urazani nta wundi wagiye yose. Nabo ngabo kandi bacha niyo mpamvu nta nzajya mpabwanira Rayon Sport ndayikunda nyine ariko ntagira inyota Kiyovu ndayikunda Mukura ndayikunda Etincelle ndayikunda naho kujya kwiyegeka ku ikipe runaka ariko nanone ndasi naga abantu bose tukatubivugisha uko nimukajya mukabya naga abantu bose ari uko bazajyana n'ikipe ariko wewe wakaba ariko ngenoza yewe wigeze umbona ngendana nikuba kuri general Koto yenda na buri munsi. Katugenda. Aho naba nkubeke. None rero wiba warwambona mfata telefone soka muri studio ngo ari umunje general. Urumva? Oya wibanira na Rwanda rwagize seka. Aka ibyubahiro abatuva. Ibyo bindi byawe rero aka wigira ahantu hagacyayi, ahantu hagacapati ahantu imyenda kuri imyenda. Nabareyo ukabyongora nabareyo. Abayovu kabiba bose nkababwira ati chipe zacu bakimenye bo muri mukuru kabiba abashuti banje uri inyaryenge bamwaminuka amagaju y'ikipe yacu Matayo ukaba umukoze mu mufuka none nkamubwira ati chipe iwacu nyamagabe nagera iburasirazuba ngo ati mwazi yacu yes ubwo rero mutangaza cyane aperi yageze ku munsi wejo tunyurire mo bimeze bite hanyuma arabavuze batuduterere n'icyumvirizo seka ryongo tumenyere abakinnyi umutoza ashaka gukoresha n'umukino uri isambiri Singida umutoza wayo nabonye avuga ati na hano nje mu myitozo Singida yitwa ngo iki Black Stars ariko rero ariko tunagenda reka ahanganaganire n'umunyamakuru wo muri Tanzania ambwira impamvu ihindagura amazina aha Galibu Mzinga akaba yogeza match kuri Azam yakubwiye ngo iki reka twumve naganire nawe kubera iki ikipe ihindagura amazina biterwa n'iki reka twumve rwose muri rurimi rw'igiswahili ndababwira mu kinyarwanda uko yabigarutseho Kaka, habari za Kigali. Hii timu ya Singida, kwanza Singida ni mkoa ambao unapatikana kanda ya kati mwa Tanzania, Central of Tanzania pale. Kuna mikoa miwili, Singida na Dodoma. Na hii Singida iko chini ya iko nyuma ya mdau mmoja wa soka mwenye ambaye ana uchumi mkubwa sana. Ni tajiri mmoja ambaye ndo ana support hii timu. Na ndo kwao huko na ni mwanasiasa. Kwa hiyo hii Singida wastani wa miaka 5-6 nyuma ndo kwa mara ya kwanza tuliona timu inaitwa Singida ilikuwa inaitwa Singida United kipindi hicho Singida United walinunua timu ya daraja la kwanza inaitwa DTB baada kununua hiyo ndo wakabadilisha jina wakaipeleka kwenye Singida United na ilifanya vurugu sana kwenye usajili wachezaji wengi wa ligi kuu wa timu hizi kubwa kutoka Simba kutoka Yanga kutoka Azam hadi kocha wa Yanga wakamchukua Hans van der Pluijm wa Netherlands huyo wakamchukua wakampeleka kwenye kikosi chao kwa hiyo ikafanya vizuri nakumbuka msimu wake wa kwanza alicheza mpaka finali ya FA walipoteza dhidi ya Mtibwa Sugar lakini kwenye ligi walimaliza nafasi ya 4 hawakwenda kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu ilikuwa kipindi kile tunatoa timu mbili tu aha baada ya hapo ile timu ikaja ikashuka daraja baada ya kushuka daraja ilispendi kama miaka mitatu hivi ikashuka daraja baada ya hapo ikaja timu nyingine inaitwa Singida Big Stars Singida Big Stars pia yule mwanasiasa yule ndo alikuwa anaisupport hii timu pia huyo taikuni mwenye fedha naye akasajili wachezaji wengi wenye majina makubwa walishuka wachezaji kutoka ligi mbalimbali za nje na wa hapa kutoka katika ligi katika hizi timu kubwa akaleta makocha wakubwa kwenye timu imekamilika ina usafiri wake inalipa mishahara vizuri hivyo wameenda baadaye ile timu zikaingia siasa hapo ambazo zijawekwa wazi lakini kimsingi kuna mtu akaja akainunua ile timu na alinunua ile timu kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ilionekana kama wanavunja mikataba yao wanaondoka
wanakimbia katika ile timu sio wanaondoka, wanaachwa. Yaani timu ilikuwa inawaacha wale wachezaji baada ya kuona tumeshasajili wachezaji wengi wa kigeni alafu uwezo wao wa kawaida, kwa hiyo wakawa wanawaacha. Hali ambayo ilipelekea wakaenda FIFA kushtaki FIFA. Baadaye FIFA akapiga rungu kwa Singida ikafungiwa kusajili, ikawa inadaiwa fedha nyingi sana. Baadaye kuna mtu akaja akainunua, tajiri mwingine tu akainunua ile Singida. Yeye akalipa madeni yale, nafikiri sio kama ameshamaliza kulipa madeni, timu iko safe sasa hivi sijajua. Lakini yule jamaa wa Singida yule aliyenunua hii timu ni mtu wa mkoa mwingine. Yule jamaa wa Singida akaanunua timu nyingine inaitwa Ihefu. Ihefu ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, ilikuwa inapatikana mkoa wa Mbeya. Baada kuinunua ile timu akabadilisha jina, akaiita Singida Black Stars. Ndo hii hapa, Singida Black Stars. Ile Singida Big Stars ipo na ishabadilishwa jina sasa hivi, sababu imeshanunuliwa na mtu mwingine, imebadilishwa jina inaitwa Singida Fountain Gate. No, Singida imetolewa, neno Singida limetolewa. Sasa hivi inaitwa Fountain Gate. Utaona msimu ujao timu inaitwa Fountain Gate. Ndio hiyo ilikuwa Singida. Kwa hiyo sasa hivi amesajili, amechukua hii timu inaitwa Singida, amechukua Ihefu na iko Singida sasa hivi. Ihefu inaitwa Singida Black Stars. Ndio iko hapo Singida. Ndio hii ambayo inasajili sasa hivi, inafanya vurugu, imesajili kweli wachezaji wa maana. Imechukua wachezaji, yeye anashindana na Simba na Yanga sokoni kwenye kusajili wachezaji. Wachezaji kutoka wapi huko? Kongo, kutoka Nigeria. Aha, none durumva rero uyu nguyu amakuru ya duhayi atandukanye naye abantu benshi bari bazi. Ariko bijya kumera kimwe. Banabwo ari kimwe. Uko iyi Singida iri bukine na Pele. Uti ni ndi Singida. Oya. Ni ya kipe yari sanswe yitwa Ihefu. Urumva iba Singida. Singida Fountain Gate yari hari sezishize, ntabwo ariyo uyu munsi iri bukine na Pele. Ngo izaba yitwa nabonye wa mudefenseri w'umunyanijeriya rero ndasese kagari ari mu. Niyo mpamvu yo iyi ngiyi ifite amafaranga. Yazanye Patrick Osems, yazanye abakinnyi b'abakongomani. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari iyi ngiyi yahanwe se. Sinzi niba ubyumvise neza. Oya. Ntabwo bisobanukitse. Nyine bose nabonye mu gihe urumva na wa mudefense ni nabonye wa Leon Dasi. Inde wa mu Nigeria ukina mu kipe. Eh, ndo ni hari. Oya, no kuvuga ngo Ihefu yavuyeho. Sibyo? Nyine ngo yabaye Singida. Oya, ni indi kipe ariko. Ntabwo ari ya indi ya Singida. Wayiguze. None se sanzu Ihefu arahinda. None se yingi umva ye. Ni Singida ni Ihefu yahinda. Eh. Ya indi Ihefu ntizabiriho. Get it yes. Ariko subu ntabwo. Yaramanutse. Eh? Ko bakiye benshi usanga ari babandi basingida isanzwe. Yari hari Fountain Gate. Fountain Gate. Urumva? Yari rupia wayikinaga nabonye aza gukina Sekafa. None se nyine muyihe. Muri yo Singida Black. None se ntiyagiye muri Ihefu nyine? Yagiye muri Ihefu kandi yari muri Singida. Yagiye muri Ihefu Singida ne yivuyemo se? Yayivuye muri Jari Faza Retour. Oya, turebe shampiyona Tanzania, Singida yaramanutse. Oya, banza turebere shampiyona muri rusange uko yakira. Umva kakana, umva kakana. Oya, uyu munyamakuru mureke. Umva. Ko nokunyaba bitewe na timu nyingine inaitwa Ihefu. Ihefu ni timu ambayo inashiriki ligi kuu, ilikuwa inapatikana mkoa wa Mbeya. Baada ya kuinunua ile timu akabadilisha jina, akaiita Singida Black Stars. Byose ni bisobanutse. Oya, ariko se ya Singida yindi. Ira Singida yabaye 11 na rimwe. Cyangwa yarazizanye, arazunga. Oya, iri yangira cyahari ni yabivuze se. Oya, ngo abaza. Yavuze ko niri hari yitwa Fountain Gate. No buryari. Naye se zabaye yitwa Singida Fountain Gate. Oya, yitwa Black. Iyi ni Black Stars. Ugwaza bari Singida byiri. Singida Black Stars na Singida Fountain Gate. Eh. Reka tuzabirebe. No kuvuga ngo Fountain Gate niyo ya rimwe ya Big Stars. Eh, urumva? Mhm. Noneho Ihefu yari yabaye ya karindwi. Ihefu ni nayo ikazi ndakurahiye. Nyine niri buhure na pe niyo yahinduye izina Ihefu nabwo ikibaho. Mhm. Urumva? Nabateka. None se mutangaza reka nkubwire. Oya, reka nkubwire. Wa mukinyi w'umunya Nigeria nti wamubonye. Bayirimo. Uyu rupia se nago bizi ko yakinaga Singida ira Fountain Gate. None se. None se wanyibwira ngo yayivuyemo. Niyo mpamvu byankonfuzinze. Bahise bagenda bafata inzira. Kwa nyawe nabaje urutonde. Baje gukina. Nabona ko atararumba. Oya, yanabitangiye. Baranga kikagere na uriho. Oya, amateka yatangiye abara. Yatangiye avuga ati hari ikipe yitwa Singida United. Sibyo ibyo yahinduka. Ati Singida United yari mfite umukire agenda gura abakinnyi n'iki nabo muri Simba yabiyakane n'imyenda yashyizemo yafite yabigiye abishyiramo ati nyuma iza guhinduka yitwa Singida
Big Stars ya hoya Big Stars niko yitwa Fountain Gate oya cyangwa ni Fountain yitwa Fountain Gate none se da iyo reka neme iyo sing the Fountain Gate iyo yaje kuba Big Stars andi iyo musa rero yitwa Big Stars umva oya iyo nirangwa yabaye ariko niyo yitwa ga Fountain Gate urumva ko byagenda kose nubwo bigusobanura confusing oya ariko jewe reality neme aperi ikina na uyu munsi ni yitwaga ihefu nyine nanje nabajije umunyamakuru ushinzwe media muri Sekafa oya jana kumbwira ngo yango nagari yo yayindi ndamubwira ariko ibyo n'ubusamo bita umva jya kumbuga ushaka ikipe bita ihefu rebe ni iki ihefu byarabadiritse urumva ihefu ndabiyemera ihefu byarahindutse barayiguze wayiguze kwecya kundi cyo zina rya singa hari igihe yayiguze akayisenyera muri singida kwecya takomeje izina kucya tavuze akirindi zina ritarimo singida yambura naho hantu harimo akabazo ngo singida ni mukowa ni perfecture iyo perfecture ya singida rero bakomeza gutsinziraho singida united singida big stars singida fountain gate singida black stars kandi atarama utabibona ko ari amakipe abiri n'ugu confusing aba kandi wa mugani ihefu yabaga mukowa wa beya yabaga kwambeye ni nkoko espoir urumva buri kuri ya espoir yabuze kamanuka mu cyagatatu sibyo akabera amanyanga n'ibiki byose bagafata ka gashuri ka wowe n'ubundi ngo niko byenda kuba uranyibuke nyine nako bagiye kukamanura ngo bagiye kugahindura nako bagiye kugama guhana bigana ko bagatumije mu nama eh yo kugahana ko nako kakinisha abanyamahanga nako kakinisha abanyamahanga eh urumva bagafata ka gashuri bagatangira bakabeshya ngo niri ishuri nyuma gahita espoir espoir united united urumva nyamara mono nyungane hano wundi cyangwa iriya nkombo baguze utangaza ejo kazi kanga ibyo mbwiye nibyo ikipe ni za singide byiri zigiye kubo ariko iriya isanzwe iriya isanzwe aho singida yari kuyeho nawe yindwiza arakoze cyane Olivier aravuga ngo yari iya bya bindi bya DTB yatubwira kuri amanyamakuru Garibo Muzinga kuri azamu tuzabona ngo ikipe ngo muri champion ngo yitwa Fountain Gate FC Fountain uyu munsi niko yitwa uyu munsi bayita Fountain Gate FC singida nariryo urumva se oya reka barabisobanura reka still biracyari cya kibazo kwa no kugenda bakwepa bya bihano none se kuki batavuze ngo izaba yitwa singida Fountain Gate na Kiyovu ishobora guhanwa ibihano bikaba bibiri bakavuga ati ko Kiyovu ntiveho ayi umujyi wa Kigali ugahita ubanga ayi Kigali yitwa wenda Kiyovu do Kigali do Kigali kugira ngo umujyi wa Kigali ukomeye Kiyovu United ariko umujyi wa Kigali ukomeze ugire ikipe yitirirwa ikomeye y'abafana urumva noneho muri FIFA ferwa figatanga raporo ko Kiyovu Sport yashishwe Kiyovu Sport wenda yashishwe cyangwa se nayo Kigali kandi n'amadeni biragenda kandi n'amadeni wakwishyuza umuntu utakiriho wakwishyuza umuntu wapfuye iyo kipe batanga raporo ko yahombye abanyamuryango ntibakiriho barahombye niyo mpamvu yambuye n'abantu bagahita babikora gutyo byanze kunze niko Tanzania iri kubiringaniza nuko Tanzania iri kubiringaniza kuko ari muto none se iyo Fountain Gate yo yirukanye izina ryayo ryitwa Singida iri kuriyeho ikigali cyane Singida iba mkoa wa Singida iriha iba mkoani Mbeya iba ari iyindi ntare iyindi isigarana ngo kazina kamwe ka Fountain Gate kugira ngo ikomeze ibere na federation yabira bafashe oyira bafasha we nakuye ngo na makuru n'abandi bamagarajire muri se mu Rwanda bundi ayo makuru hakantu mwebwe muri Tiyo bwagire ano mu Rwanda bagira ubwoba ntago abanyarwanda bagira ubwoba ntago bajire babigukorera rekereka mu Rwanda bagira ubwoba bajire no kuvuga ngo nimwishyure rekereka na leta tabe cyama tukamerwa na abanyarwanda makuru wabo umugande ngambira ati iyi kipe rabe ngo akambira ati yarahindutse yo simwe niriya kamugira wo yaba kuba ngo yahindura amazina ngambira amazina ko horahindagurika ese ubwo no muri CAF ya noneho muri CAF ubwo nabwo na muri FIFA ihita ihinduka ku buryo FIFA izi kipe yitwa Singida Black Stars yahitse yimenya mu nyuma yuko yandikije ngavuga ati Federation yababwira ati hari indi kipe hari indi kipe yaje yitwa Singida niyo mpamvu mubwira ko na Ferwa Fibishatse n'aya makipe yacu yenda bwitwa Kiyovu United cyangwa se urumva nka Football Association yavuye nka Kigali ijya kwitwa East Kigali yajyanye abakinnyi babo mu Butaliyani bose baratoroka Le stade iraza yiyunga na Ronisa bari barahise Kigali FC urumva yari kinanye nk'umwaka umwe nyine ariko nyine bahise batorokera icyo gihe mu Butaliyani
bagarutse bavuga ati bakitura bakure bareba gakipe kitwa Renaissance yariye bahita bagatera bakiyomekaho ayese Kigali bahita ahita ariko cyo giye byari byoroshye burya madeni yataratara ya madeni yaje nyabari bihano n'ibiki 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 ubu ngubu kera ari gari ibintu bitabaho ariko nubu babiringaniza Tanzania zisi byo babiringaniza urumva n'uburyo ikipe byiri zihuza urumva erega nawe nubu na espoir ubu nawe haraho yageze aburuko bisobanura ahubwo ubicunze neza wasanga niyihefu yari fita madeni yefu nayo none se yagiye kwita singita gute ko ihefu ryari zina ryayo ikemera ko ijya kwitwa izina ryo muhindi prefecture kwitirirwa abanyabyaha ariko na wihana wabona nipfa kwitwa mbeya reka tubwire ko yari iza kwitwa mbeya mbeya ibaho yitwa mbeya city bigeze no gukina cyambere ibaze wahiraga ni nk'uko urugero espoir ahubwo ugeze gutanga urugero espoir kazi Kigali kitwa Kigali FC kandi ari ari oya urabona nka nonza ngombo ya ngombo FC ni kinini hano oya yaguze yaguze ivoire olympique urumva ubujo kuzikanga ngombo ifite abantu bo muri espoir ba technique urumva ngombo igagenda igakinikiro cyakabiri yitwa ngombo ariko ifite abakinyi ba espoir ejo yazamuka bagatanga tahe ugize na rya espoir iragarutse Oye zina ryo warihindura nicyo kandi nta muntu wakubuza guhindura izina none se niko mu mwanya wanyu ubundi kwari byo nkubwira muri Ferwafa ubwo zamananiza bazana nkaba ari nkahangaha ngo ubwo uhinduye izina ngo urasubira mu kicuro cyaka ari Olympique yitwa gite ngo iki umva se ngo ikipe yahinduye izina yitwa gite kinyoni ngo ikipe yahinduye izina ngo urasubira mu kicuro cyakabiri ntabwo ariko bigenda reka nabwo byo ahandi ko ngo bakubeshya beshya nyine mu Rwanda kandi ngo nese kandi giti kinyoni yarayindiye ivoire oya nazaye Kigali sajya gazindo oya na giti kinyoni yabaye ivoire yabaye none baye none se nuziriya iriya pipiniere yabaye kamonyi ubu kiyovu yapfa kuguhita yiri United yarya yari yihe bagufi yari kujya byari bikiri mu gicuro bya kabiri byo hijya kandi rimwe no mu cyambere babihindura mu cyambere ariko mu cyambere baratuzunga nese ni tuvuza Yesu Kigali ariko kugira ngo uzakura akantu kwitwa nka kiyovu uhita uhindura wenda uzane ati Nyarugenge ahubwo usanga oya kubera ko ari ikipe y'abafana kiyovu n'abafana bayo ni kubyemera kiyovu do Kigali ariko twashinze kiyovu do Kigali kiyovu sport iyo yavuyemo yahombye bagatanga raporo abantu batandukanye baturutse tutazaho baturutse baje bashyira ikipe yitwa kiyovu do Kigali ibyo wabyemera se Leonida abafana ba kiyovu deka mvuga ubu ndese niba badashoboye kwishyura bateranye bishyura niba batashobora kwishyura turaza kwigeraho hanyuma rero kuri APR mutangazaji hagera ku munsi w'ejo ubwo wenda nta n'imyitozo bakora wenda iyo baba barakoze n'ukwinonora kabisa na kadirikarasaje gato hanyuma uretse kuba hano i Kigali bari bakoze imyitozo ubwo rero ahantu umusimbutse nta nose nibuze mwashoboye kubona urutonde rw'iyi Singida Black Stars mu bakinnyi bamwe n'abamwe uretse Urupiya nababajije oya barahari nuza kurubona rero naruguze kurusoma kugira ngo tugereranye na APR kune bari abantu bavuga ko bafite amazina azwi ariko rero ndazi ko amagani bananzinze barambwiye ati nta no gusubira mu cyakabiri mu cyo cy'ambere tse rwamagana atoko yitwa kamuhazi ko yizwe muhazi United yasubiye mu cya Kiyovu Sport uri mu biki yavamye mugira va ahubwo mugira va champion itaratangira naho ubundi Kiyovu Sport ngende ngo ni muko umukinyi ari kujya kurega rwamagana none no Sport ari kwamagana wayikura he rwamagana ugiye kwirega wayikura he Ntabantu sari yarirukanye yambuye. None sugiye kwirega Ferwafa yatanga iyo kipe yaragiye yarasinze yarahombye. Natwe ntabwo twabona n'uwo tubaza ibyo bihombo. Wabaza ati se Mwazi ninde gusinyisha kontrole ugasanga umuperezida yarahindutse. None se wajya kuburana hehe? Waburana hehe? Oya na rogo yarahindutse n'idukina utumenyetso twagiye duhinduka. Hari utwihinduramo amabara yo burya ntibakubeshya. Wasabaga ITC. Amabara yo burya ntibakubeshya ushobora kuyagumana. Uti gute? N'ubundi buri mwaka ikipe itanga ibara. Uze kurasa Singida izagumana amabara. Ikipe itanga ibara izakinisha. Hano barabibwira bati zana ibara uzakinisha iwawe. Ni wagiye gusura n'irya gatatu. Ushobora kurihindura ukavuga uti okay niba Kiyovu Sport nambaraga icyatsi n'umweru nakiriye ngiye kubapfurikamo umweru nakatsi gatoya cyane bajya kureba ya Kiyovu ya Sport ugasanga Kiyovu Sport yambaraga icyatsi cyane igiye kuzajya yambara umweru akashyiraho nimero z'icyatsi niyo nonese urumva ejo waterwa niyo Kiyovu United yajya hanze igashaka ikindi cyenda yambara itakiniye mu rugo urumva
Baka yawa tiyo ni Kiyovu United. Ni Kiyovu United na kwa Kiyovu Sport. Yari hindushi. Yari hindushi. Yari hindushi. Okay. Kwa rero ni vjokuri yo ape. Usape mjomisha ni chipi kumentazani ya wiroro. Na niyo mamu nanyo chaka mazina. Kwa wirangu menye kuchipi kome ya kenshi. Banzo ya wa ureba bachini. Suwara kuhifit. Bo. Nungu baracha hari bafite divisi rupia ayirimu. Nungu yara ichini raka. Please. Ihefu njine yuyu musu. Wasaidi ya jamu ni hef changua na jichira muri singe. Oya ivu yamu ni ivu yamu se. Warabimu ge turabu rana oya na sana ndika singida Black Stars. Sanga niyo ihefu ya hinduzi. Nimbuga za bara zinduzi. Sina kubura ni jenga kubwa ngwala chale muri singida. Kumbi singida yoyo ivu yamu chaje chabaka giri. Ahitaja muri singida. Ari ni tozo ya singida bari kuikore avikta na oyanga. Aho yangu sangu kuikore ni wabari gokore. Arahari rupia arimo. Yingiri bukino uyu munsi. Tureberere na Joshua. Hari Joshua Onyango Musaza niwe kapiteni wa. Ari muri wari muri goma ya kuri liste yabo namubonyeho. Onyango Musaza. Eh. Okay bwo ye. Yo kwa nasi wa baramwirukanye. Mhm. Hari uyu Benjamin Tinimo uyu munyanigeria wo muri akipe y'igihugu. Abande ndabona batanzwe. Bande na ba Tanzania bitwa ngo ba nabi wawo. Abuya ba Muhambi. Yego. Bana shoni ba mahundi. Bafita bakinyi benshi wa muntu. Komeni. Ariko abo bari babi. Ubwiyo yawe si yasezishe. Oya, ni yisezo. Abo sari yajaho. Jaho rebe. Nabwirajaho, nabwirajaho. Ariko ikipe yabo umva nibwo uziko bamaze gusinyisha umukinnyi umwe. Maya nka yanje. Urumva ntabwiri yubaka n'umutoza wayo yabivuze. Aravuga ati twebwe ntabwo hano nje gu. Ariko abo nibo babifoste inyo abo bakinyimo amuvuga ngo ntago bazwi none se baba murandeye bakinaga na APR muri Zanzibar Papichi Chimbi arabo twabaga tuzi muzo rya muri Kongo Papichi Chimbi akineye yanga ayirimo ayirimo ne Duke Abuya urumva iyo ngwiwe jo muri atsindiye Kenya igitego ah nabakinyi baragura nabo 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 arimo umunyatogo ne iyo buse arimo bakinyi biki gihe muri hefuse Nimo n'umunyatogo yaguze uwe munyanigeria yaguze mwataka ubwo gye tambire reba nko muri comments zabo baravuga bati mu message iri kocha tu wachezaji hatuwaone ntabakinyi barasinyisha ni mutoza gusa ariko nyine nicyo mvuga ngoma boss wa hii timu kwa kuhangaika mukinunua timu ya watu mukaibadilisha na jina mukaitelekeza mekuja huku mmenunua mebadili na jina mwisho muitekeleze tena kama hamna msimamo msibadili majina ya timu za watu haya sasa Singida Fountain Gate iko Mwanza mabosi wana tabia za za kimaraya maraya maraya za kiwizi wizi tabia za kimaraya maraya romba naba vanaza ndimutuguri jibe moje kuizana ibyo kuhindagura amazina kandi mwavuga uzukari bo bayashye nibo yewe bakubwira ngo bafite uburyo babigira aba bantu bafite uburyo babiringaniza uyango iyo nara itabura itabura bari gukomentinga bari gukora comment byanze kunze nabambe uwasangara abaturage batuye zambe Kumbe ya city yabo yaramanutse. Bati mutujyanira izina by'ikipe yacu yo muri aka karere, muyibe muyijyane muri hindura izina muyijyane mugure ntimugure n'abakinnyi nibuze. Bakuye umukinnyi muri Otoho. Bita Ondongo Faria. Ndakubwiye ngo bazana twitwa Adebayor. Abuya Duke. Avuye Singida na Rupia bose bavuye iri ya Singida ya Fountain Gate. Fountain Gate. Ese Singida na izatezi bibazo. Arumedete ritwa n'ikina 10 bitwa Debe. Oya hari giye ariko aba Victoria. Uzi se ukuntu bizagenda Faustine. Iyo Fountain Gate rugugo na izavaho, shora kuvaho. Muri kwibona bashora kuvuga bati twebwe Fountain Gate nayo yaririmo ibindi bideni, reka dufatanye ihefu tuyifatanye na Singida Black Stars, hanyuma Fountain Gate nishaka izapfapane twebwe akazi nakacu ka Singida gafa kuba kakiriho nubundi niko tuba ducungiraho. Kandi urumva ngo ni ya mwana siyasa ni umuyobozi wabo na avuga ati izina ryanje ritazagiraho rica. Yego, ya Singida ritazagiraho rica. Hagendere ndi ndiyo ndabya ihefu nubundi ntawe uri huriye wenda nambe ariko Singida ryo ntirigende.